Muraho neza, nizere ko umeze neza, nanjye meze neza. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo duteguramo tofu. Turaza gukoresha igikombe kimwe cya soya, soya yumye, hanyuma twongeremo ibikombe bibiri by'amazi, ubundi tuzinike mu gihe kingana n'amasaha 8, ushobora no kuzinika ijoro ryose. Hanyuma rero amasaha 8 amaze gushira tugiye kuzironga, ushobora gukuraho tuno dushishwa tw'inyuma ariko si ngombwa, cyangwa se ushobora no kugabanyaho duke. Hanyuma rero turazironga nibuze inshuro ebyiri kugira ngo dukuremo imyanda ibirimo. Nitumara kuzironga rero turazishyira muri blender, hanyuma tuzisye. Njyewe ndazisya inshuro ebyiri kubera ko agakombe kamwe kaba kabyimbye kakabamo ibikombe bibiri, urumva ziba zabaye nyinshi. Rero ndashyira muri blender inshuro ebyiri, dongeramo amazi, ntago ndi buyuzuze cyane kugira ngo bitaza kumeneka. Hanyuma turabisya kugeza igihe biri buze kuba bisa n'ibisimuthi. Turabisya mu gihe kingana n'iminota ibiri cyangwa se umunota umwe n'igice. Hanyuma rero tugiye kubiyungurura. Ahangaha kuyungurura ano mata ya soya, reka mbyita amata ya soya kuko kugira ngo ukore tofi uba wabanje kuvanamo amata. Ni byiza ko ukoresha akayunguruzo k'imyenge mitoya cyane kugira ngo hataza kugira utuntu tw'uduheri na tumwe tujyamo. Hanyuma rero iyo umaze kubikamura ibitepfu cyangwa se bino bikatsi uba umaze gukura muri ano mata ya soya, ntabwo ari ngombwa kubita kuko nabyo birakoreshwa, bishobora kwifashishwa mu gukora andi maresipi atandukanye. Ushobora gukoramo burete za soya, ushobora gukoramo vegani, ushobora no kuyikoresha wenda ukayifumbiza. Ni ifumbire nziza ariko ayi prefer ko njyewe nayikoramo burete za soya kuko ziba ziryoshye cyane. Hanyuma rero ikintu tugiye gukurikiza, urafata isafuriya nini usukemo ya mata, hanyuma ya mata uratangira uyacanire ku muriro mwinshi, ariko noneho kuyacanira ntabwo uyareka gusa, ahubwo uhita utangira ukavanga kuko iyo uyaretse utavanze hasi birafata birashirira. Rero uhita utangira ukavanga, washaka ugakuraho runo rufuro ruba rwagiyeho hejuru, ushobora no kutarukuraho, ni biterwa n'uko wabihisemo. Noneho iyo amata atangiye kubira ugabanya umuriro ugashyira mu muriro uringaniye, warangiza n'ubundi ukagumukavanga kugira ngo hasi bitaza gufata. Rero iyo ushaka gukora amata ufata ino safuriya ukayihindura ugasuka mu yindi safuriya, warangiza ukabicanira kugeza igihe uri bwumve nta muhumuro wa soya urimo. Hanyuma twebwe rero tugiye gukora tofu, turafata indimu 3 tuzikamure dukuremo umutobe wazo, tuba ari wo turi buze gukoresha. Ubaye udafite indimu cyangwa se udashaka gukoresha indimu ushobora gukoresha vinegre, nayo nta kibazo. Hanyuma rero nitumara kuzikamura tumaze no kuziyungurura, ikigiye gukurikiraho tugiye kujya kongeramo wa mutobe tuwongere muri ya mata ya soya, wa mutobe w'indimu tugende tuvanga kugeza igihe biri buze gusa n'ibicitse bibaye kuwagire. Hanyuma nibimara kuba kuwagire, nibimara gucikagurika, turabitereka ahantu nk'iminota nk'itanu, hanyuma dutangire dukuremo za tofu zacu. Bitangiye kugenda bicikagurika, hariya rero niho hari buvemo tofu. Mu gukuramo tofu zacu turafata akantu k'agatambaro cyangwa se ushobora gukoresha akandi kantu ufite, ushyire mu kantu k'agaforume wateguye, hanyuma ukoresha akayunguruzo ugenda ukuramo bya bikatsi cyangwa se bya bitepfu byiretse byabaye kuwagire. Nurangiza
ubizingire mu kakantu wateguye kugira ngo bize gufata forme. Ubundi ya mazi ari bugende yerekamo uraza kuyaminina. Hanyuma rero njyewe kuko nakoze tofu ntoya, ntago nzi ko ndi bubone shape nziza nk'iyo nshaka, kubera ko nakoze agatofu gato cyane ariko nta kibazo. Hanyuma hejuru rero wongeraho ibintu bisa n'ibiremereye kandi birimo amazi akonje kugira ngo bize kubifasha guhora. Nyuma y'iminota 30 rero turareba uko ya tofu yacu yabaye, turebe niba yakomeye. Murabona ko imeze neza, irakomeye ariko ntabwo ikomeye cyane kubera ko nakoze agatofu gato kandi nkashyira forme nini, ariko rero nta kibazo. Hello, nizere ko mumeze neza cyane. Ndabifuriza umwaka mushya muhire, umwaka mwiza, umwaka w'amahoro n'imigisha. Ahangaha rero tugiye guteka tofu. Ngiye kubereka uburyo zino tofu zitegurwa. Ni tofu ziryoha cyane, nimuze gucikwa. Niba ujya wenda ushaka kumenya uburyo wakwikorera tofu mu rugo iwawe, ubu ni uburyo nanone wahita ubona uko wazajya uzikora. Unyuze kuri linki iri hasi muri komenti, nkakwereka uburyo nawe wazajya wikorera tofu nk'izi ngizi. Hanyuma rero izi ngizi zirangana n'ikiro kimwe. Noneho rero tugiye gutangira kuzikata. Ngiye kubereka uburyo tugiye kuzikata. Zino tofu zirasa n'izoroshye, ntabwo ari za zindi ziba zikomeye, zirasa n'izoroshye. Ngiye kuzikatamo tuno duce dutoya bitewe wenda n'uburyo ukunda tofu ziba zikase. Ushobora kuzikatamo ibice binini cyangwa ukazikatamo ibice bitoya nk'uko nguko ngiye kubigenza. Nimara gukata zino tofu zose ndahita nzimura muri iki gisorori, hanyuma dukomeze gutegura n'ibindi kugira ngo tuze guteka zino tofu zacu zize kuza ziryoshye cyane. Hano mfite akandi gasorori gatoya, noneho mfite n'amagi abiri. Ngiye kumena amagi abiri nyakorogere muri aka gasorori, ndaza kuyavanga n'umunyu. Ngiye kuzifata noneho mpite mfata isahani nini irambuye, noneho mpite nzisukaho. Kubera ko zino tofu zoroshye, ziba zoroshye, ntago nazisimbiza. Iyo uzisimbije zihita zishwanyuka. Ugomba kwitonda ugakoresha uburyo bushoboka bwose izi tofu ntuze kuzisimbiza. Ukagenda uzihindura nk'uku, ugakaraba intoki, noneho ukagenda uzihindura muri ubu buryo. Ubu ni bwo buryo bwiza butuma zino tofu zitaza kuza gucikamo kabiri cyangwa se ngo zibe zashwanyuka. Nimara kuzivanga n'aya magi ndazishyira ku ruhande, hanyuma noneho ntangire ntegure isosi ndibuze gukoresha n'ubundi mu guteka zino tofu. Ngiye gukoresha ikiyiko kimwe kinini cya soy sauce imwe iri light, hanyuma noneho nkoreshemo na oyster sauce, ndakoresha nayo ikiyiko kimwe, hanyuma noneho nindangiza ndahita nshyiramo ibiyiko bibiri bya vinegre. Ushobora gukoresha indimu mu cyimbo cya vinegre. Ndahita nongeramo na sauce tomate cyangwa se tomato paste, nayo ndakoresha ikiyiko kimwe kinini. Hanyuma noneho nindangiza ikindi ndi buhite nongeramo, ndahita nongeramo hari tungurusumu narabye, hari na tangawize narabye,
koresheje udutungurusumu dukeya nk'utuguse tune, noneho nkoresha na gatungurusumu nako gatoya ndakarapa. Murabona ukuntu bingana, ntabwo ari byinshi cyane. Hanyuma rero ahangaha uba ufite n'amazi y'akazuyazi, ushobora gukoresha igikombe kimwe gitoya cyangwa se kiringaniye bitewe n'isosi ushaka gutegura uburyo iri bumeze. Njye hano ndakoresha igikombe kimwe. Bino nongeyemo by'ifu ni urusenda rw'umutuku rw'ifu, nshyizemo akayiko kamwe gatoya. Y'amazi rero nyongeyemo igikombe kimwe, nicyo ngiye gukoresha amazi y'akazuyazi. Aha ngaha rero nashyizemo soy sauce nkeya iri light, kubera ko nashakaga gukoresha na soy sauce iri dark. Abantu benshi ntabwo bakunda ino soy sauce ijya kuba umukara, bakunze gukoresha soy sauce iriya yerurutse. Ubwo rero iyo utayikunda, iyi ngiyi si ngombwa kuyongeramo. Aha ngaha nshyizemo ikiyiko kimwe cyayo, n'ubundi iyo uyishyizemo ukavanga uhita ubona bigiye gusa n'ibisa umukara, ngira ngo niyo mpamvu abantu benshi batayikunda. Iyo utayikunda urabisimbuka, ntuyikoreshe, nta kibazo. Ikindi iyo wakoreshejemo soy sauce nk'iyi y'umukara ijya gusa n'umukara, wirinda kongeramo umunyu. Ubumva harimo ikintu cy'icyunyu cyinshi, wirinda kongeramo umunyu, n'ubundi umunyu uri mo aha ngaha ubuhagije, nta mpamvu zo kongeramo uwundi. Yongeyemo uwundi uba wumva byabaye icyunyu cyinshi. Ka gasosi kacu tumaze gukora turagashyira ku ruhande tukabika ahantu hakonje, noneho dutangire guteka tofu zacu. Aha ngaha rero tofu zanjye ntabwo ari nyinshi, ni kiro kimwe, ziraza gukwira muri iyi pano. Iyo ufite tofu nyinshi cyane ugiye gutegura, wenda ikiro kirenze kimwe, ufite ipanu ntoya bitari bukwiremo, biba byiza iyo ukoresheje amavuta menshi nka kwa kundi duteka ifiriti, noneho ukazishyiramo zikarengerwa. Biba ari byo byiza kugira ngo uzitegure neza, kubera ko hano ngiye gukoresha utuvuta dukeya. Mu gukoresha utuvuta dukeya rero nzajya ngenda mpindura kamwe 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 kamwe, urumva ufite nyinshi ntabwo wabivamo. Biba byiza iyo uzitetse mu mavuta menshi. Amavuta yacu rero amaze gushya, ikintu tugiye gukora, tugiye guhita dushyiramo za tofu. Turagenda dushyiramo n'ubundi imwe imwe, kubera ko turi kwanga ko ziri buze gushwanyuka, kandi tugiye guteka mu mavuta makeya. Tubaye turi buteke mu mavuta menshi, twahita tuzishyiriramo rimwe nta kibazo, ariko aha ngaha tugiye kujya dushyiramo kamwe kamwe. Ikindi aha ngaha kubera ko zino tofu ziriho amagi, ushyira ku muriro utari mwinshi cyane. Iyo ushyira ku muriro, ushyize ku muriro mwinshi, zihita zisa n'izishirira kubera ko ziba ziriho amagi. Noneho ukajya ugenda usimbiza ipanu uku nguku, ugenda usimbiza ipanu, ugenda wongeramo kuri wa muriro utari mwinshi, wa muriro mukeya. Uku nguku ndi kubigenza, mubari ko muzajya mubikora. Hanyuma noneho ugakoresha ifoke, kuko ifoke nabonye ari cyo kintu kibasha kuzihindura neza kitazishwanyuye. Ukagenda ukoresha ifoke ugenda uhindura buri ruhande. Uku nguku mureba, murabona uruhande ruba rusa n'urwahinduye ibara. Uragenda uhindura, ukagenda uhindura kugeza igihe uri bubone impande zose zagiye zihindura ibara. Noneho ukabona kuza kuzikura muri aya mavuta muri, cyangwa se ukabona kuza kuzarura ariko wagiye uziteka buri ruhande rwose, uba ugomba kugenda uruteka nibuze ukabona ko rwahinduye ibara. Izagiye zishya nzajya ngenda nzikuramo nzarurire ahantu, ngende nzikuramo ngenda mpa umwanya n'izi zo ku ruhande zitari kubasha kugera ahari amavuta, kugira ngo nazo ngende nzishyira hano mu hagati harimo amavuta, nazo zibashe kugenda zihindura ibara. Uko nguko ndi kugenda mbigenza. Turagenda zose tuzarura tuzikure kuri iyi panu. Uzarurira mu kintu kiri buze gutuma ano mavuta aza kugenda akamukamo. Ntuzarure mu gisorori cyangwa se ahandi hafunganye. Uzarura mu kantu gafite imyenda ano mavuta ari bugende ashiramo. Hanyuma tuno tuvuta dusigayemo ngiye kudukuramo, ngiye kuduhanaguramo. Noneho nindangiza mpite mfata ya sosi yacu twari twateguye, mpite nyisukamo aha ngaha. Noneho mpite nongera umuriro, ndahita nongera umuriro nshanire iyi sosi igenda izamuka ibira, igenda ibira. Noneho nimara kubira neza
ikintu ndi buhite nkurikizaho ndahita nshyiramo za tofu. Sosi yacu murabona ko yamaze kubira, noneho tugiye guhita dushyiramo za tofu. Zino tofu iyo zamaze gufata ibara ntabwo ziba zicyoroshye kwa kundi ziba ziyenza zishwanyuka. Aha ngaha rero uhita ugenda uzisanza hose muri iyi sosi. Murabona ko umuriro uri gusa n'ukiri mwinshi kubera ko ku isosi nongereye umuriro. Icyo ngiye gukurikizaho rero, ngiye guhita zino nimara kugenda nzihindura muri iyi sosi ndahita mpfundikira, hanyuma noneho mpite ngabanya umuriro, noneho ncanire ku kariro gakeya kugeza igihe ino sosi iri buze gukamira. Ntabwo nguko rero uko tofu zacu zisa. Tofu zacu zahiye, ahangaha ikiba gisigaye ni ukuzarura. Noneho rero ngiye kongeramo udutunguru dutoya twa tundi tw'ibibabi, si ngombwa kuduteka. Utungutu utushyira ku biryo bigishyushye cyane gutya nta kibazo, ntabwo ari ngombwa ngo urindire ko tuza gushya, ushobora kuturya gutya. Noneho rero ni uku nguku tofu zacu twaziteguye. Ndizera ko mwakunze uburyo naziteguye. Niba utajya kuzitegura gutya uzagerageze, ziraryoha cyane. Kandi ndagumiza kubifuriza umwaka mushya muhire. Bye bye, tuzasubira ubutaha. Njyewe nitwa Afia mu Rutasibo. Mwibuke gukora share, like ndetse no gukanda subscribe. Muraho neza, nizere ko umeze neza cyane. Uyu munsi rero tugiye gutegura brete za tofu cyangwa se brete z'inyama ya soya. Njyewe mugiye kubana nitwa Afia mu Rutasibo. Mu gutangira rero turakata ino tofu mo kabiri. Iyi no tofu niyo naraye nkoze nimugoroba, urabona ko nakoze nini, ntabwo ndi buyikoreshe yose, ndakoresha kimwe cya kabiri. Hanyuma ngiye kuyikatamo uduce dutoya, ubundi bindi biri bukurikireho muraje mubibone. Hanyuma ngiye gufata urupapuro rwo mu gikoni cyangwa se tishu, ubundi ngende nkandisha kuri zino tofu. Kubera ko tofu ahari igihe usangamo imbere harimo utuzi, ni byiza rero ko iyo ugiye gukora burete zazo ufata agatishu cyangwa se agatambaro ko mu gikoni ukagenda ukandishaho kugira ngo twa tuzi dushiremo. Bituma rero na tofu na burete za tofu ziri buze kuba ziryoshye cyane. Hanyuma igikurikiyeho tugiye kuzimanyura, tuzivunguremo uduce duto dutoya cyane, duto cyane ku buryo nyine turi buze gukoramo burete. Turakoresha n'ubundi tishu kugira ngo tuzimanyure. Urabona ko ziri guhita zipondama neza, zikaza kumanyuka neza byoroshye. Hanyuma tugiye gufata karoti imwe tuyirape. Nakoresheje karoti imwe, ushobora gukoresha igice cya karoti wenda ubaye udashaka gushyiramo karoti nyinshi, ariko njye urabona ko nakoresheje karoti imwe.
Hanyuma reka dukate na tuno dutunguru twa puwaro natwo turi mu byo turi bukoreshe. Hanyuma nitumara kudukata turafata n'igitunguru cy'umutuku nacyo tugikate, turagikatamo uduce dutoya cyane. Ubaye rero ushaka gukoresha utundi turungo natwo wadushyiramo nta kibazo, ushobora kongeramo na twa sereri, ushobora kongeramo na n'utundi dufeye runaka wumva wifuza cyangwa se ukunda. Njyewe rero ntago nakoresheje byinshi, ndakoresha bino gusa. Hanyuma rero tugiye gufata bya bintu byose twakase, za karoti zacu, bya bitunguru, hanyuma tubivange na za tofu, ubundi tubivange tubivangavange tuze gukora burete zacu. Hanyuma ndongeramo amagi abiri, ubundi nabwo nze nayo kuyavanga. Ikindi ndi buze kongeramo, ndaza kongeramo na soy sauce. Soy sauce ndaza gukoresha utuyiko tubiri, ndaza gukoresha utuyiko tubiri, ariko ndaza no gushyiramo umunyu. Umunyu nawo ndashyiramo umunyu mukeya, kubera yuko nakoresheje soy sauce. Ishyizemo umunyu mwinshi, wakoresheje na soy sauce haza kujyamo umunyu mwinshi ukumva harimo icyunyu cyinshi, kubera ko soy sauce n'ubundi ubusanzwe iba yifitemo umunyu. Ikindi tugiye kongeramo ifarini. Ifarini rero ndagenda nshyiramo utuyiko, ntago nayishyiramo rimwe kuko bitewe n'ukuntu nshaka ko burete zanjye ziba zibuwe zifashe, ahubwo ndagenda nshyiramo duke duke. Hano rero ndaza gukoresha utuyiko tugera muri tune. Ngiye gukoresha intoki, ubundi ngende mvanga, ubundi mbivange neza, ya farini ikwire hose. Hanyuma rero maze kubivanga, ngiye gukoresha akantu k'agaforume kugira ngo nze gukora tofu, nze gukora burete zigiye zingana mu ngano. Ushobora no kuzibumbisha intoki ubaye udafite agaforume ko gukora burete zingana, ariko njyewe urabona ko nakoresheje kano gaforume. Aka ni kamwe gakuramo umuhondo w'amagi kakawusepara n'umweru wayo, murabona ko ariko nakoresheje. Mu gikoni abantu bariyeranja, ibikoresho bimwe bishobora gusimbura ibindi mu gihe ibindi bidahari.
hanyuma nashyize amavuta ku ipanu. Amavuta amaze gushya ngiye gutangira guteka burete, ariko iyo ubona umuriro ari mwinshi urawugabanya kugira ngo burete zitaza kuza kugushirirana zidahiye. Turaza kugenda duhindura impande zose, tugenda duhindura buri ruhande. Burete zacu turaza kuziteka mu mavuta mu gihe kingana n'iminota 15. Iminota 15 ziraba zihiye neza. Hanyuma murabona ko burete zacu zimaze gushya, ya minota 15 yarangiye, zirahiye neza kandi murabona ko zisa neza, tugiye kuzikura mu mavuta. Hanyuma niba wakunze uburyo ino video nayiteguye, uburyo zino burete nazikoze, ubaye ukunda tofu cyangwa se ubaye ukunda ama video nshyira ho kuri YouTube, ukaba utarakora subscribe, uyu munsi warara uyikoze, biramfasha cyane kandi nawe byajya bigufasha kubona video nshyashya mba nashyizeho. Ndetse ushobora no gusangiza ino video n'inshuti zawe cyangwa se n'abandi bantu zibaba bakunda ibijyanye n'igikoni. Murakoze cyane rero, nizere ko mwanyuzwe kandi mwabikunze. Naho ubutaha kandi ubaye hari ikindi kintu wifuza ko nazategura, washyira muri comment ukambwira, cyangwa se ubaye hari nk'ikintu ushaka kumbaza cyangwa se ibyo utasobanukiwe neza, wambwira muri comment, wabyandika muri comment, ubundi naza kugusubiza. Murakoze cyane, naho ubutaha. Bye bye, bye bye. Thank you.
Zino spaghetti zitekanye na tofu. Murabona ukuntu zisa neza cyane. Ngiye kubereka uburyo naziteguye. Mfite tofu ingana n'amagarama 300. Ngiye kuyikata. Uburyo ngiye kuyikata, ngiye kuyikatamo udukibe, uduce dutoya cyane tw'udukibe, kubera ko isa n'idafite umubyimba munini cyane. Ndabanza nyikatemo ibice bibiri, hanyuma noneho ngende nyikatamo utundi duce, ku buryo ndi buze kubonamo udukibe dutoya cyane. Murebe ukuntu ngiye kuyikata. Nimara kuzikata ndazirambura ahangaha, noneho zireke zigende zisa n'izumuka. Iyo ukiri kuzikata ubona hasa n'izirimo naho harimo utuzi dukeya, urazireka zikumuka. Hanyuma rero tugiye gutangira kuziteka. Ndaziteka mu mavuta menshi. Iyo zimaze kumuka ubona zitakirimo amazi, nibwo uhita utangira kuziteka. Ushobora no kuzumutsa ukoresheje twa dupapuro two mu gikoni, utarindiriye ko ziza kumukira hariya. Ukagenda uzikamuramo buhoro buhoro utuzi tuba twasigayemo imbere. Hano mu kuziteka rero, kubera ko zino zirasa n'izoroshye, ntabwo ndi buze kugenda nzihindura. Ndazihorera, ndaza kuzihindura rimwe gusa, ngiye kuzikura muri aya mavuta. Nimbona zatangiye guhindura ibara zose, nibwo ndi buhite nzikura muri aya mavuta ntazihinduye. Mbere yo kuzikura muri aya mavuta, nubona zisa n'izafatanye nk'uku kwanjye byabaye, uzakoresha agafoke ugenda uzitandukanya. Ntuzakoreshe ikintu kinini, ugenda ukoresha agafoke nk'uku nguku, ukagenda uzitandukanya. Noneho zose wamara kuzitandukanya, ukabona guhita uzikura mu mavuta. Hanyuma noneho mu kuzikura mu mavuta, ukazarurira mu kintu kiri buze kuzifasha gukamukamo ya mavuta aba yagiye asigaramo. Tofu zacu tumaze kuzikura mu mavuta, mbibutse yuko iyo uri kuzishyira mu mavuta, uri kuzicisha muri ariya mavuta menshi, ibyiza ari ukuzikuramo ubona zitangiye guhindura ibara, kumwe rwa ruhu rw'inyuma ruba rusa n'urutangiye gukomera. Tugiye gukomeza guteka, ngiye gushyira utuvuta duke ku ipanu, hanyuma nitumara gushyuha ndahita nshyiramo udutungurusumu na kase. Tuno dutungurusumu ndaducisha mu mavuta, nidusa natwo nutujya guhindura ibara, ndahita nongeramo nanone ibitunguru. Ushobora gukoresha ibitunguru by'umweru cyangwa se ushobora gukoresha ibitunguru by'umutuku, byaterwa n'ibitunguru hano waba ufite cyangwa ukunda gukoresha mu guteka. Ariko ibitunguru by'umutuku ngira ngo nibyo biba ari byiza, wumva bifite umuhumuro mwiza mu biryo. Ibitunguru akenshi by'umweru nkunda kubikoresha mu masalade cyangwa se nkabikoresha ndi gukora potaje. Ibitunguru ntabwo ndi burindire ko bishya, ahubwo icyo ngiye guhita nongeramo, ngiye kongeramo inyanya ziseye. Izi nyanya na ziseye ziri kumwe na tangawize ndetse n'urusenda. Nkunda gusya inyanya ziri kumwe n'urusenda na tangawize. Ubwo iyo uri gutekera abantu batarya urusenda ntabwo urushyiramo, ariko agatangawize biba byiza nanone iyo ugashyize mu biryo uku nguku. Ugashyiramo gake ukirinda gushyiramo cyinshi, uba wumva nyine ibiryo bisa n'ibihumura neza kandi biba bifite uburyohe butandukanye n'ubundi buryo wateka ibiryo bitarimo tangawizi bitarimo tangawizi. Aka ngaka ni agafu ka poivro, za poivro z'umutuku. Agafu ka paprika nshyizemo akayiko kamwe,
hanyuma ngiye noneho no gushyiramo akandi karungo k'ifu nkunda cyane ka black pepper. Ahangaha ushobora gushyiramo ibindi birungo ushaka, ibirungo byose ukunda gukoresha mu nyama ushobora kubikoresha muri iyi sosi ndi gutegura. Nze noneho gupfundikira kano gasosi kacu nkareke gashye, ndapfundikira ku muriro utari mwinshi kugira ngo kataza kuza gukama cyane kagashirira. Ngiye gupfundikira ku muriro uringaniye kano gasosi nkareke gashye. Isosi irimo inyanya nk'uku nguku kugira ngo ubone ko yahiye, isa n'iyahinduye ibara ukabona ibara wayitekanye rya bara ryari riri mu nyanya ukabona rirasa n'iryahindutse. Aho ngaho agasosi kawe ubona ko kaba kahiye, hanyuma ngiye kongeramo umunyu. Umunyu nimara kuwongeramo, ikindi ngiye guhita nkurikizaho gushyiramo amazi yabize. Ndashyiramo igikombe kimwe n'igice cy'amazi yabize, kandi amazi agishyushye cyane. Hano ntabwo ukoresha amazi akonje. Ubundi mu guteka amasosi hose iyo uri bukoresha amazi, ni byiza ko amazi ubanza ukayabiza noneho ukaza kuyasukamo yabize kandi agishyushye cyane, kugira ngo utaza gukayura isosi yawe. Noneho ino sosi yacu tugiye kuyireka ibire akanya gatoya. Noneho muri ka kanya gato iba itangiye kuzamuka iri kubira, ndahita nshyiramo za tofu nari nacishije mu mavuta. Hanyuma noneho icyo tugiye gukora, tugiye gupfundikira isosi yacu ku muriro n'ubundi utari mwinshi cyane, umuriro uringaniye ku buryo uribuze kubona ko ino sosi iribuze kuba yagabanutse nibuzemo kimwe cya kabiri. Ukaza kubona ko yagabanutse nibuze mo kimwe cya kabiri. Noneho tukaza gukurikizaho ibindi, dukomeza guteka rya funguro ryacu spaghetti zitekanye na tofu. Ku ruhande rero nari nacaniriye amazi yamaze kubira. Hano ngiye guhita nshyiramo za spaghetti nzitogose. Iyo udafite amashyiga abiri ku buryo wenda wahita utangira guteka mu gihe utegereje ko ya sosi igabanuka, ni byiza ko spaghetti ubanza ukaziteka mbere, ukaza kuziteka bwa buryo naberetse bwo gutogosa spaghetti ku buryo zitari buze kuza gufatana cyangwa se ngo zishirire. Noneho ukaza kuzishyira ku ruhande, ukaza kuzishyira ahantu ku ruhande zikaza gusa n'izihora, ukaza kuzikoresha nyuma, ariko ugakoresha bwa buryo nyine ku buryo utari buze kuziteka ngo nizitangira guhora zize gufatana. Ngo niba utararebye video uze kureba muri comment, ndagushyiramo linki y'uburyo wateka spaghetti ntizize gufatana cyangwa se n'ayandi makaroni n'amakaroni muri rusange. Spaghetti ntabwo ndi buzihishe cyane kwa kundi ubona zisa n'izahiye cyane, ahubwo nizimara gushya nk'ibisanzwe ndahita nzikura muri aya mazi, hanyuma noneho nziminimo aya mazi, ubundi ndaza kuzicanira muri ya sosi ngira ngo niho ziri buze guhiramo cyane. Icyo tugiye gukora, tugiye kuzikura muri aya mazi tuyaminine tuzikuremo. Tugaruke kuri za tofu zacu, kuri ya sosi yacu. Murabona ukuntu irasa n'iyagabanutse, zino tofu zirajya gusa n'izashiririye. Uri kuzireba gutya muri video urabona ko zashiririye, ariko njyewe uko ndi kuzibona ntago zashiririye. Hanyuma rero izi ni karoti nakase na poivro, noneho tugiye kubishyiramo ahangaha nyuma, ntago biteka mbere, ubishyiramo nyuma, ugiye no gushyiramo za spaghetti, hanyuma warangiza ugapfundikira. Ikindi nari nibagiye kubabwira ni ushobora gushyiramo agasositomate nk'ikiyiko kimwe cya sositomate nk'uku nguku nzishyizemo, warangiza noneho ukavanga, noneho ugashyiramo za spaghetti. Ikindi iyo umaze gushyiramo spaghetti wumva ko umunyu uhagije, hanyuma waba ukumva umunyu udahagije ukaba wakongeramo uwundi, noneho ukabivanga ugapfundikira kugeza igihe aka gasosi karimo ahangaha uri buze kubona noneho gasa
n'akakamye. Angaha mu gupfundikira uteka ku kariro gakeya cyane kakandi ka nyuma niko ukoresha mu kureka zino spaghetti zikaza gushyana neza n'aka gasosi. Kwa gasosi kagenda gakama niko na spaghetti zigenda zihindura ibara. Mu bintu byose nakoresheje tofu amagarama 300, nkoresha spaghetti agapaki gatoya, nkoresha inyanya 3 ziringaniye n'urusenda rumwe n'agatangawize gato, hanyuma nkoresha na tungurusumu zigera muri 3, ubwo ni udusogwe 3, nkoresha noneho n'igitunguru kimwe, ibirungo by'amafu nakoresheje paprika, nkoresha na black pepper, hanyuma nkoresha n'agasosi tomate ikiyiko kimwe. Ngira ngo nibyo nakoresheje. Amazi napimye igikombe kimwe n'inusu, nako igikombe kimwe n'igice. Murebe ukuntu spaghetti zacu zimeze. Za spaghetti zahiye, murabona ko zahiye cyane, kwa kundi nababwiraga ziri gukama, aya mazi ari gukama yagiye ahisha na za spaghetti. Kandi zino spaghetti zisa n'izahishijwe n'umwuka kubera ko nakoresheje akariro gakeya kanyuma. Guko rero ukuntu spaghetti zacu zisa, igisigaye ni ukuzarura hanyuma tukazirya. Ndizera ko mwakunze uburyo nateguye rino funguro. Tuzasubira ubutaha, mwibuke gukora share, gukanda like ndetse no gukora subscribe kuri iyi channel. Ikibazo, igitekerezo, inyunganizi byose munyandikire muri comment. Muraba mukoze cyane. Jyewe nitwa Afia Murutasibo. Bye bye.